Mugisha Moise ubonye umwanya cyangwa se uje mu bakinyi 10 ba mbere mu gace nava ko katari koroshya agase kagurukiye igisenyi mwerekeza mu karere ka Karongi na gace muri make wasobanura gute? Na gace kagoranye cyane kuko habayemo kumanuka mu byo kuri ubabasha kujyana na totali hasi navuga ko ari umuntu w'umugabo kabisa kuko uburyo bakatagamwe amagare n'uburyo amagare yabakoze tandukanye n'ayace y'abanyafrika uburyo bari hamanuyemo nakubwiza ukuri nta munyafrika bari kurimanurako natwe kugira ngo tujyane nabo byabayemo kwiyahura akaba ariko mbivuga nzapfa nzakira ubwo ntacyo umuntu aba kiramira kuko iyo umuntu atushaka takaringa umuhanda cyane ntabwo yari bugaruke agize amahirwe akanabo byaba ari byo sawa ariko yavaye yakunyaguritse ariko mu by'ukuri nje ku myanya tugizeho ubwo ndashimira Imana kuko iyi tudibana indi level kuko urumva 2.1 ntabwo ari 2.2 urumva amakipe azamo ni World Tour Pro Team ama Continental akomeye urabona nko urugero nk'uyu Enoch avuye muri Tour Oman ni tour nziza ikomeye cyane rwego rw'isi urumva rero umuntu uvuye aho ngaho kuza gatsinda hano twe nto byadutungura kuko urumva umuntu urajya guhatana na amakipe ari World Tour akaza muri batatu ba mbere urumva ko no mukinyi utoroshye total degite nayo nuko mu by'ukuri twe nk'abanyarwanda kwe ngibi nibyo dushoboye kuko ntago mwajya kudutuma ibyo tudashoboye kandi natwe tubona ko bidashobotse ariko ntago twababwira ngo ikosa no gucika intege uyu munsi nibo ejo netwe nta mpamvu yo gucika intege urebye hagana mu bice bya nyuma nko mu metero nka 300 harimo agace navango gasoza gasa nk'akamanuka ariko muri 500 gusubira inyuma harimo agace kagasozi birenda gutandukana n'ibyabaye mu ma etape yatambutse agasozi hari ikintu kaba kabafashije aka gasozi gafite kilometero kimwe ugera muri Arive ngiye ntekereje kwataka nsangura totali yabitekereje imbere yanjye we yahisa mu gihe ngitekeza ndi kuzama imashini ngo natake mbona we yantanze kare ahisa agenda mu byo kuri speed yaravanye nyuma agoniye kubasha kwishiraho ariko nanjye yo nza kumutanga nkabikora ndatekereza nabo bari kubanza kubitekerezaho kamwe kabone yuko mayejo ni wabo yabuze umuntu umufasha mu by'ukuri mu byo bwo kubaka umubano ni byiza kuko iyo tugeze iwabo nawe hari igihe badufasha navuze ati reka mayejo ni mufashe kugere kuko Enoch isa kujya ari kumwataka kwita musigaho ngaho ibwema batije inyuma ngufashe dore usigaye wenyine nibura ninkugeza muri kimwe urabasha kwirwariza mu by'ukuri niyo rero yabayemo ntonabiterere kuko ni plan y'umutoza mu byo bwo kubaka iki umubano urabona nkatwe ntago twihagije 100% ariko hirya no niyo support ibonetse nibura tubasha kubaka ikintu kigeze gikomeye ni muri ubwo buryo iyo ugira ngo wenda ntari kindi ndatekereza ibintu byawe bikuza kugenda neza ariko ntago ducitse intege ejo hara nkuko babonye ibingi nkuko inana bibasezanyije mu gitondo nejo mu gitondo noneho ndatekereza bizabyiza kurushaho iyo winjira kuri finishing yo mu karere ka Huye nabwo usohoka muri Nyamagabe harimo kandi gace hafi kilometero 1 cyangwa 2 zazamuka nabyo abantu babona abanyarwanda bakitega inkibi cyangwa ibirenzeho ntibayitege ibirenze ibingibi kuko iyo ntaza gukora ibyo ngibyo nk'umutoza yambwiye ati nimbona amaje nasigaye wenyine ngize kubashwa namuhiraho ndatekereza tuba tuje no muri batatu ba mbere kuko urumva mugenzi wabo yatatse aje dusanga twari turi imbere urumva we avuye na speed iri hejuru akomereza ko kuko yakuyeho ahamanuka kandi bano bagabo baratambika ubwo se umuntu yabyita ko habayemo wenda kuba basa nkaho wenda babarusha ubwenge ntago batubishije ubwenge niko ubundi bigenda kuko si yamwe kabiri ikipe ishaka stage iraza igafasha mayo jaune mu by'ukuri kandi natwe twari tuyishaka ko mbere nambe yuko nyime nabanje mbaza amasengesho turumva umeze arambwira ati meze neza nujya muri ka gasozi ucesinga nta kibazo ndaza kwataka mu by'ukuri rero ibaye no kuri ya duturutse inyuma twari twayipanze yuko turi nawe ugira turi wetse n'amasengesho twari muri position nziza abakinyi wowe Eric Karadio Venkeri babonetse mu bakinyi 10 ba mbere bisobanuye iki wenda kuba hari icyakorwa ku rutonde rusange bisobanuye yuko byanga bikunda GC baramanutse kuko ndatekereza ntabwo abagisi bose ariko tugeranya hano ku murango byanga bikunda begeye imbereho kandi ni nabyiza kuko urumva nagera mbabaza uko bameze kugira ngo menye uko mbasha kujera imbere nje gupushinga menye ukuntu mbatwara kugira ngo bataza ugite gukura muri ubwo buryo rero peloton hano mu byanyu mubonye byari biri kwiruka reka tugushimire cyane murakoze ubwo naho ku munsi w'ejo asante uyu sijano nimwe se nimwe
Hello, your 11th time or like 12th of your time into the Rwanda. How are you? How is it? So far it's good. We try our best to get the stage and also to win the yellow jersey. So we work now very hard to win the tour. Why do you still look like a young person? For Still ya, alone, you riding into the Rwanda and elsewhere, but you're still looking young. Why? What's the secret? no, I think I'm getting old now maybe, but I like cycling, so it doesn't matter how your age. If you love your job, you can do in any age. So yeah. Yeah, this edition is like too short for around like 80, 100 kilometers. Is this your profitability tour, or it's a little bit challenging like Eritreans who are made in long stages and climbing ones? Yeah, for us is good long climb. This is very short, and the downhill was a bit fast for us, but we wait for the next two stage. I hope we do the best. On the first stage, you won on a sprint. I mean, your team, as I know, won. But what has been in a second and up to date, second stage up to date? What has been for the team of Eritrea? Yeah, like I say, our goal is to yellow jersey and to win the stage. So we try to win the stage with Henog and to play also with no home yellow jersey. But Henog will win one stage and other second, third now also. We try to the best to get, like I said, to get the good result for the next two stages. Yeah. Is it possible for the Euro jersey for your team with Enoch? Yeah. We have a high possibility because Henog is good shape now, and also no home, but he lose time today a bit time. So yeah, we have a possibility, and we work hard for the yellow jersey. And what about you yourself? Because you've been challenging like these Rwandans like Bosco and Bonaventure of early years about the climbing types, GPMs. But what about you these years? And for me, not this year because I come from a big injury, so I'm not really prepared for the yellow jersey. But I come to help the other guys because, like I say, end of the season I have a big injury in my collarbone, so now I'm getting recovery. So I'm just to come to help the other guys. In accordance to Looking for the difference, you were here last year and this year. What is the difference between the tour of last year and this one? Actually, there is not much different. Similar, I think. This year I have less team. Last year was a bit two team more. 19. Yeah, so it's not big different. Yeah. For the road? For the road, always I like Rwanda. Is always is good road, clean. So the people support is always like good. in accordance to how the tour was prepared, I mean the stages, climbs, or other things in the road maps. What do you think should be corrected like next time? Actually, there is not much because I'm happy with everything. Rwanda is one of the best in Africa. Good organized, good people. Yeah. No challenges in No. Okay, thank you. Okay. much. Cheers. Thank you. Bless you.